ngumuru na ukubita umusaya bimoso uzandukiye muhe no buryo kubiteho ayo namagambo yavuzwe n'umwana w'Imana urwanda ntaga ari umwana w'Imana rero niyo mpamvu ruciye gasuzuguro ndetse runanze ukomeza ruvugirwa ndetse runabwirwa nabi ni mu gihugu cy'abatoneke Afrika Demokarasi ya Kongo nyamara nta n'ikintu kirurusha Mwahikazi hujye kwikira amakuru y'ibiganiro bya Zo TV show nkuko byumvise ngenga ndi Emmanuel amakuru yo kugezaho rero naturutse hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Afrika Demokarasi ya Kongo dore ko nyuma yuko mu bintu bimenye hanze umuceri cyangwa se amabanga ya President Félix Tshisekedi Tshilombo ibihugu byinshi byahise bimuvaho cyangwa byamaze kumushaho ndetse bikaba binavuga ko ingabo za Sadiki zishobora kutamira kumufasha mu ntambara yiringiye ko zizamufasha guhangana n'umutwe wa 23 bitewe n'uko uyu mugabo ngo arimo arapanga cyangwa se ari gutegura ubwicanyi karaha butaka hagati ya Republika Demokarasi ya Kongo nabo mu bwoko ubw'abatutsi ndetse afatanyije na Fdlr iyi ngiye se zikoze genocide yakorewe abatutsi muri Mata mu mwaka w'1994 Fdlr ikaba imaze imyaka isaga 30 hano muri Republika Demokarasi ya Kongo ikora ibikorwa byayo aho yakomeje ideoloji ndetse no kugenda ikwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide nk'uko ikomeza kugenda amaso abigaragarizwa bitewe n'ibikorwa bya Fdlr ndetse na leta ya Kongo dore ko bikomeje no kugenda bivugwaho kwica abatutsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gice cya Kivu iyo majyaruguru ndetse no mu mujyi wa Goma by'umwihariko babaziza ko babakorana n'umutwe wa Fdlr igihugu cy'u Rwanda rero cyakomeje gushotorwa kenshi cyakomeje kugishyirwa amajwi kenshi na President Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo aho yakomeje agenda agaragaza ko atatewe n'umutwe w'inyeshyamba za M23 z'abakongomani ahubwo yabaratewe n'igihugu cy'u Rwanda rero Akoje kugenda rubyihanganira rwihanganira amasasu cyangwa se n'amabombe yakomeje araswa mu gihugu cy'u Rwanda rwihanganira indege za suko 123 rurayirasa rwihanganira amadrone ya maneko cyangwa se amadrone aneka nashakisha amakuru ku gihugu cy'u Rwanda yari yoroherejwe na leta ya Kongo ayo madrone nayo aba mu gihe cy'ikirere cy'u Rwanda gusa u Rwanda rurituze ndwa gikintu bitangazaho ariko kuri inshuro nyuma yuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yohereje drone z'intambara ndetse zinarasa amabombe aremereye igihugu cy'u Rwanda noneho ngo cyanze Agasuzuguro ndetse kirakoze kibiranakaye cyane ntikifuza ko leta ya Kongo yakomeza gukora igisa nk'uko yikina ku byimba cyangwa se igisa nko kubeza gusuzugura igihugu cy'u Rwanda rero rukabikoje kugenda rugaza ko isaha n'isaha leta ya Kongo ikosa rimwe ribuze gukora uyu munsi ruyitera cyangwa se ruyihataka ese no kubera iki perezida wa Kongo akomeza kwiyumvamo cyangwa se akomeza kugaragaza ko iyo mwanzi we ari igihugu cy'u Rwanda nyamara afite ibindi ari guhisha uyu perezida wa Kongo perezida Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo yagiye ku butegetsi yumvikana na perezida w'u Rwanda ndavuga Paul Kagame ariko ubwo yaramaze kugera ku butegetsi yahise arya nk'ibyo Kabila yariye yahise akomeza gukorana yahise atangira gukorana n'umutwe wa Fdlr Fdlr benshi banabirebera kure bavuga ko yaba ifite uruhare runini mu miyoborere ya Kongo muri iki gihe dore ko uyu umugabo umuyobora uwo ari wese ugiye ku butegetsi ahita yisanga cyangwa se agomba guhita akorana n'iyi Fdlr abirebera kure rero babona ko Fdlr ngari nk'igisirikare cya Fardc kuko Fdlr ngo ni igisirikare cy'umwuga ngo narebye imyitozo ngo ishobora kuba kirusha abasirikare ba Kongo cyangwa se ngo n'ubwitange ku rugamba ngo niyo mpamvu ubona Fdlr ikomeza kugenda ihabwa agaciro kangana cyangwa se kegereye ak'ingabo za leta ya Fardc za leta ya Kongo arizo Fardc nakubwira ko ikindi leta ya Kongo ikomeje kunoza umugambi cyangwa se kuzuza umugambi w'uko umutwe Fdlr watera igihugu cy'u Rwanda ugakuraho leta iriho iyobowe ubutegetsi buyobowe na perezida Paul Kagame uyoboye igihugu cy'u Rwanda na magingo ya ngaya ndetse wanatangaje ko aziyamamaza kuyobora iyindi manda nyamara batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda nabo batangaje ko batazemera ko igihugu cy'u Rwanda cyakongera kuyoborwa na Kagame ku yindi manda dore ko abo bose batavuga rumwe n'ubutegetsi bamaze cyangwa se biyemeje ko isaha n'isaha bazatera igihugu cy'u Rwanda amatora ataraba kugira ngo bayaburizemo ayo matora ya perezida Kagame atazaba ngo dore ko babizi neza ko n'ubundi niyamamaza azongera akayatsinda nyamara uyu mugabo nawe avuga ko bitewe n'icyizere abanyarwanda bamufitiye nk'uko twagiye tubibona hirya no hino abanyarwanda bifuza ko uyu mugabo ngiye kwiyamamaza bitewe n'icyizere abanyarwanda bamufitiye ngo nawe yiteguye ko azahangana cyangwa se azibasira uwo ari we wese uzahirahira kubuza umutekano abanyarwanda aho yabaturutse hose abaturutse hanze y'igihugu yanaturutse imbere mu gihugu ngo azahangana nawe hasi hejuru igihugu cy'u Rwanda rero gikomeje kugenda kigaragara ko noneho nta kitagifite imikino kitagifite kujenja cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifatanyije na Fdlr Repubulika y'u Rwanda yatangaje ko itari bwongere kwihanganira uwo ari
wese uribuze kuyivugira haba kutaka ndetse mu kirere. Haya magambo yanavuzwe nyuma ya General James Kabarebe uyu nguyu uri no mu kiruhuko cy'izabukuru uvuga ko leta ya Congo ibizi neza ko operasiyo ariyo yose yaturuka mu gihugu cy'u Rwanda yagira ingaruka zikomeye ku gihugu cya Congo, nubwo leta ya Congo yo ibyirengagiza ikavuga ko n'ubundi igihugu cy'u Rwanda cyahiteye kinyujije muri M23 ku munsi w'ejo, nibwo yatangaje ndetse inerekana amabanga akomeye president wa Félix Tshisekedi Tshilombo. Uyu mugabo utifuza ko amatora yaba hagati mu gihugu cya Congo, akaba atanifuza ko abavuga urumva ikinyarwanda by'umwihariko abo mu bw'abatutsi ndetse n'abanyamurenge ba muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ahubwo yabirukana bakajya mu gihugu cy'u Rwanda. M23 ikagira uti rero niba bashaka kubirukana ntibabirukanane n'ubutaka bwayo. M23 ivugwaho kuba igiye gushinga igihugu cyayo gishyashya cya Kivu Republic, nabyo bivuga ko kino gihugu cya Kivu Republic cyaba kiyoborwa n'utwe 2023 mu cyaba ari igihugu ngo kirangwa n'ituze ugereranyije na leta ya Congo, dore ko iyi leta mu ishyamba yayo ngo haraho ibyayirenze cyangwa se idafite kontrole ihora ihanganye cyangwa se hahora hari imitwe itwaje intwaro yiba ikanica ndetse ikanibasira abaturage muri kino gice cy'Iburasirazuba. Bivuga ngo leta ya Congo ntago ibashije gukontrola kino gice cy'Iburasirazuba, leta ya Congo ikomeje kugenda irunda ingabo nyinshi cyane hafi imipaka y'u Rwanda ndetse n'ibikoresho biremereye cyane yagiye igura bigiye bitandukanye. Nyamara bibirira kuri bavuga ko nta wuzi ingano cyangwa se ibikoresho igihugu cy'u Rwanda gifite mu bya gisirikare, ariko ugereranyije n'uko Congo igenda yiyubaka ngo u Rwanda rwo ntabwo ari umwana ruba rubireba. Bivuze ngo leta ya Congo ishobora kwikanga yabihombeyemo cyangwa se ishobora kwikanga iyi ntambara iyigizeho ingaruka zikomeye cyane ku butwozi yazijya ku gihugu cy'u Rwanda, ngo dore ko kubazi imirwano ya Kagame atakemera ko intambara ibera mu gihugu cye cy'u Rwanda, ahubwo ngo yakora ibishoboka byose akagusanga iwawe. Ndavuga muri Iharanira Demokarasi ya Congo, kuko we akunda kuvuga ngo umuriro aho uturutse niho uwuzimiriza, ntabwo uwuzimiriza ahandi. Uyu mugabo rero perezida Paul Kagame akomeza kugaragaza ko atishimiye cyangwa se abajwe n'agasuzuguro ka Tshisekedi ndetse n'amagambo avugwa ku gihugu cy'u Rwanda akomeza kugenda atangazwa. Nyamara ibitangazamakuru bigiye bitandukanye nka Jeune Afrique byagiye bigaragaza ko u Rwanda rufite impamvu zifatika zatuma rutera Congo, ariko rwanze gutera leta ya Congo, ahubwo rwakomeje gutegereza ko habaho ibiganiro hagati ya leta y'u Rwanda ndetse na leta ya Congo. Hakaba hifuzwa ibiganiro hagati ya perezida wa leta ya Congo ndetse n'umutwe wa 2023 akomeza gushinja ko ari ingabo za RDF zateye igihugu cye cya leta cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ifatanyije n'ingabo za Uganda UPDF. Nyamara Uganda kuri iki kigo irifata ndetse ikanagaragaza ko idafite umwanya wo kuba yatera igihugu cya Congo, n'abagande nabo hari ibyo bagomba gukemura mu gihugu cyabo ndetse n'abafite imitwe ibahangayikishije nk'umutwe wa IDF urwanya leta ya Uganda. Leta y'u Rwanda ivuga ko iramutse iganiriye n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ku kibazo cya Fdlr ibintu byose byajya mu mucyo ndetse ngo amahoro agataha, ngo bitewe n'uko leta y'u Rwanda irihangayikishijwe n'umutwe wa Fdlr ukomeza kugenda wongererwa ingufu ndetse n'imbaraga byaba mu bya gisirikare ndetse no mu by'abasirikare, n'igihugu cya leta ya Congo gikomeza kugenda kiyoshoraho amafaranga ndetse kikayiha n'ibikoresho bigiye bikomeye by'intambara. Bigaragara ko iyi FDL na Tshisekedi umugambi wabo wo gutera u Rwanda barimo baragenda bawunoza cyangwa se bawugira ku musozo, dore ko Tshisekedi yemereye FDL ariko azava ku butegetsi ari uko nabo asize bari ku butegetsi mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu mugabo rero bigaragara ko arimo arifuza intambara ikomeye cyane mu karere, none mpamvu bwa magenda gura za drone z'intambara tubona, kuko azi neza ko igisirikare cya RDF cy'u Rwanda gishobora kuba gikomeye ku butaka, ni nayo mpamvu nawe arimo aragenda gura intwaro ziremereye zo mu kirere. Ese ninde uzi intwaro u Rwanda rufite mu bya gisirikare zo mu kirere? Ese ninde uzi amakuru y'igihugu cy'u Rwanda mu bya gisirikare? Hoya nawe, ni nayo mpamvu bivugwa ko uyu mugabo Tshisekedi ashobora kuzatungurwa aramutse akubiswe ahababaza n'igisirikare cy'u Rwanda cya RDF, ngo bitewe n'uburyo nawuzi amakuru yacyo ngo yego nta ntambara ibura bapfa, ariko nyine leta ya Congo ishobora kubihomberamo cyane iramutse bibaye ko igihugu cy'u Rwanda na leta ya Congo birwana, ndetse igihugu cy'u Rwanda cyo gikwiriye kujya kigaragaza ko kitifuza ndetse kitanishimiye agasuzuguro k'uyu mugabo ndetse no gukomeza agenda abeshya igihugu cy'u Rwanda kivuga uko kitari hirya no hino aho agenda azenguruka mu bihugu bigiye bitandukanye byo ku isi mu nama zigiye zitandukanye zo ku isi. Perezida Tshisekedi gikomeza kugenda agaragaza ko umwanzi ukomeye cyane wa leta ya Congo, umwanzi ukomeye wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo ari u Rwanda ndetse n'umutwe w'M23 wabafatanyije kurwanya leta ya Congo. Nyamara u Rwanda rwo kugaragaza ko uyu mugabo aba akinga ikibaba cyangwa se abahisha mu kubaha umutwe wa Fdlr wasize ukoze jenoside mu Rwanda, abagira ngo abantu batawuvuga cyangwa se batawibukaho. Nyamara uyu mutwe ari uhangayikishije nawe uteza ibibazo mu karere, aho wica abantu ukica n'amatungo yabo.
yabo nkuko amafoto n'amashuri n'amavideo arimo agenda atangazwa muri iminsi bigenda bigaragara ko abakongomani by'umwihariko batutse n'abanyamurenge nabo baragenda bicwa ndetse n'inka zabo zikicwa n'iyi Fdlr n'ubundi yasize inabikoze mu gihugu cy'u Rwanda. Rero indi makuru nayo ni mukanya kubize mu bihafi ya Razo TV show ngaba nari Emmanuel andi makuru turarutuye abamanukire tubavire imuzi n'imuzingo tubakorera ubusesenguzi kuri iyi ntambara ya Leta y'u Rwanda ndetse na Leta ya Congo. Rero nkaba ndi Emmanuel ni Razo TV show. Hasta la vista.